Kenda kuba kamwica, kandi tukaba tuzi ko abandi bo bafite ibyishimo, ndetse Cedric ndetse na Alice urukundo barimo kugenda barukuza gake gake, apana bya bindi byo kubona noneho hari umukozi, ibyo kuba ari gukina bamaze kuba babivamo. Ese Shalom ko tubona atangiye kuba yafata ibyemezo bibi byo kuba yagirira nabi Alice, uratekereza biraza kuba byarangira ute? Ese uratekereza ko Shalom byanga byakunda atagiye kubura byose nk'ingata imennye, kuba yarateretse sister wa Cedric akageraho akamwiryaho, agashaka kuba yamukontorora, ni ikibazo gikomeye cyane, ndetse no kuba yarateretse Alice ntamwitwaro neza, nawe agashaka kuba yamufata nabi akamusuzugura ku rwego rwo hejuru, nicyo kintu cya mbere kigiye kuba kimukozeho mu kuba yabura abantu bose bo yari atekerezaga ko bakomeza bagakundana? Ese Cedric na Alice urukundo rwabo ruraza kuba rwagenda neza mu gihe uyu mugabo ngo ni Shalom agihari? Guys, nkwaye ikaze. Niba bwo bwa mbere aho wisanze hano kuri Venke Empire, turagusaba kugira ngo wadutere inkunga ko bakana kuri buta subscribe bijyanye mu biganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Turagusaba kugira ngo wowe watanga ibitekerezo, tubwire nawe ukuntu buri kwiyubaka filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Kandi murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri ndetse na hano kuri Venke Empire. Nimba rero wageze hano kuri Venke Empire, hano wageze ni mu rugo. Ibitekerezo nibyo bya mbere kugira ngo tubwire nawe ukuntu uri kwiyumva. Ese uratekereza ko Alice ndetse na Cedric, mu gihe Shalom akibahagaze impande, mu gihe Shalom akibagendaho, uratekereza ko biraza kuba byagenda ute? Ese uratekereza ko karakomeza kuba yajya gusaba imbabazi sister wa Cedric bigakunda? Dani nawe yamaze kuba yakaba, Dani nawe yamaze kuba yahabwa urukundo mu buzima bwe. Sister wa Cedric amaze kuba yamwemerera ko yamaze kuba yamukunda, ndetse nawe yamukunze mbere hose. Ese bizarangira ute? Wowe ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri, utekereza ko bino bintu byose biri kubera muri filime yacu Umukire mu Miliyoneri, ubona bizarangira ute? Ese ubona bino bintu amaherezo yabyo arayahe? Ibitekerezo ni ibyawe. Niba ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri, tuba turi hano kugira ngo tube twayiganiraho nk'abafana bayikunda cyane, kugira ngo twebwe tube natwe twatanga ibitekerezo, twungikanye, tube twaganira kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri nk'abafana bayikunda. Rero wowe ugeze hano kuri Venke Empire, ntugire ikibazo, aha ni mu rugo. Ese wowe urabona Cedric ndetse na Alice urukundo rwabo ruraza kuba rwakomera? Ese uratekereza ko Cedric ndetse na Alice, mu gihe Shalom akigenda kuri Alice bya danger, mu gihe Shalom adashaka kuba yashyira agapira hasi ngo yumve ko kuba Alice atamukunda ari amahitamo ye nk'umuntu mukuru, utekereza ko urukundo rwabo ruzakomera cyane? Ese wowe ukurikirana filime yacu Umukire wo mu Miliyoneri, utekereza iki kuri Alice ndetse na Cedric ndetse na Dani ndetse na sister wa Cedric? Ndagira ngo utange ibitekerezo, umbwire nawe, kuko bino bintu muri kubona ko biri kugenda bicanganye gake gake. Kugira ngo ubone zino nkundo z'abavandimwe bose ni ikibazo gikomeye cyane. Kuba Cedric na sister wa Dani Alice bari mu rukundo, ndetse urukundo rwa nyarwo, ndetse tukaba tumaze kubona ko sister wa Cedric ndetse na Dani amaze kuba yamwemerera urukundo, ni ibintu bikomeye cyane, kandi kugira ngo bibe byakemuka ni ibintu bitarapfa kuba byoroha. Ese urabona mu gihe Cedric yamaze kuba yagaragaza uwo ari we, akagaragaza ko iriya kampani bakoramo ari iye, Dani akaza kumenya ko Cedric ari we brother w'uyu mukobwa amaze kuba wamwemerera urukundo, uratekereza ko we yabyakira ute? Guys, turabizi ko byanga byakunda muri bano bakundana, muri Cedric ndetse na Alice, cyangwa se uyu sister wa Cedric ndetse na Dani, turabizi ko hari umwe uzagira agahinda gakabije kubera ko yamaze kuba yabura umukunzi we yakundaga. Kandi turabizi ko byanga byakunda ingaruka zizaza, kandi ntabwo uko byagenda kose ntabwo zabura. Ese wowe uratekereza ko izi nkundo zizakunda? Guys, nongeye kuba naguha ikaze. Kandi ndagusaba kugira ngo urebe niba wakanze kuri buto ya subscribe kugira ngo mu ibiganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Turagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo, tubwire nawe ukuntu uri kwumva ko filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Kandi turabakunda, muri abantu b'agaciro hano kuri Venke Empire. Wageze hano ni mu rugo wageze, nugenda utabanje wareba nimba wakanze kuri buto ya subscribe kugira ngo ujyane mu biganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi kuri Venke Empire. Ese ukunda filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri? Ese waba uyifuriza ko filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri yakomeza, tukaba twakwereka uburyo Cedric ndetse na Alice inkundo zabo zizagenda, ndetse na sister wa Cedric ndetse na Dani, uburyo inkundo zabo zizarangira? Guys, buri wese aratekereza ko bizarangira ari agahinda, ariko twese ntabwo tuzi uburyo bizarangira, uburyo ndetse bazabyikemurira nk'abavandimwe. Rero wowe wageze hano kuri Venke Empire, ntugende utabanje wareba nimba warakanze kuri buto ya subscribe kugira ngo ujye mu biganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Kandi ntugende utabanje wakanda kuri buto ya subscribe, bijyane mu bikorwa byose bari gutegurwa hano kuri Venke Empire nk'ubusanzwe. Kandi n'abatindiye, ndabasaba kugira ngo kongere duhure kuri episode 18 ya filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ndabakunda cyane, marabara bagaciro hano kuri Venke Empire.